Na unaona tuko hapa tuone hiyo mashantie zote, na iprofite hiyo kupana felicitation kwa sekretaria permanent wetu wa chama, mais surtout kwa guvernora wetu wa Nord Kivu, na kazi ile liko wanafanya saa hii. Ibintu byamaze kuba bihindura isura. Situation mu byukuri yabaye mbaya mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Urugamba rwarushijeho gukomera nubwo leta zunze ubumwe za Amerika zafate ibihano umuyobozi wa M23. Sibyo gusa rero, ntabwo ndi bugaruka kubw'ibihano kuko ibyo ngibyo byo twiriwe tubivugaho, ahubwo ni munyemerere mite mbabwira kubijyanye na reporter Sasino Bageruwi ndetse no kubijyanye n'ikitwa Idonidom, ikijyanye n'imiripuko. Nyandikira ati imiripuko M23 yongeye gukubita ahababaza ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa. Ubu tuvugana umutwe wa M23 biri kuva ko wakubise uburyo bukomeye cyane ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa. Bikabiri kuva ko M23 yazamwe ibikoresho bikomeye harimo na drone za kamikaze muri Kivu y'Amajyaruguru, batangira guhangana n'aba special force ba IBU bari binjiye muri Masisi. Mwabantu mwe, iyi Masisi iri kubamo ikitwa urugamba, iyi Masisi iri kubamo ikintu kitwa isibaniro. M23 iri gutanga isomo ku rugamba rwaha mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kugeza amagingo irimo irataka iby'ibihano bya leta zunze ubumwe za Amerika, ntacyo ibyitayeho, iri gukubita, iri kuvana mu nzira. Amakuru ari kwemeza ko kuva umutwe wa M23 wafata icyemezo cyo kuvuga ko leta Kinshasa niyo njya kuyigabaho ibitero, izahita ya divasinga ikigezeyo mu buryo bushoboka bwose aho ibi bitero bituruka. Ubu ngo iri gushwanyaguza, iri kurasa amakompora adasanzwe, bari kurasa target, ntabwo bari guhusha. Bimeze bite, byifasha bite muri rusange? Amakuru mbazane ndaza kubabwira ko ubu tuvugana igifaru cya FARDC muri Warekare kimaze guturitswa na drone ya kamikazi, ndetse ng'abasirikare b'abacancuro bo batangiye kugira ubwoba bitewe n'uburyo uyu mutwe M23 uri kurasama. Abantu turi kumwe, amajwi ameze neza, nyandikira muri comment umpa ikaze. Reka nanjye mpe ikaze mwe mwese mudukurikiye muherereye ubwota amasimbi, abari muri leta zunze ubumwe za Amerika, abari Canada, Ubufaransa n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye, mwese mbahe ikaze. Reka kandi mpe ikaze mwese mudukurikiye muherereye mu bihugu bya Afurika, abari Kenya, Tanzania, Uganda, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Zambia, Zimbabwe, Malawi, Mozambique n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye, mwese mbahe ikaze. Reka kandi mpe ikaze mwe mudukurikiye muherereye mu by'ukuri mu gihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko abari mu mujyi wa Kigali, mwigaragaza muri comment. Ese uri mu kahe gace mu mujyi wa Kigali? Nimba ari huri mu mujyi wa Kigali, uri mu kahe gace? Uri Remera, uri Nyamirambo, uri Nyabugogo, uri Kacyiru, uri Kimisange, uri Kimisagara, uri Kimihurura, uri Kicukiro, uri mu kahe gace? Uri Kanombe, uri za Kagugu, uri za Gisozi, uri za Kacyiru, mbwira uri mu kahe gace? Andika muri comment, abantu twinjire mu by'ukuri mu kijyanye n'amakuru. Ngiye mwarabizi iyo ngiye kwinjira muri update ahangaha tuba tugomba kubigendanamo neza 5 kuri 5. Mfite amakuru menshi kugira ngo musobanukirwe ikitwa imiripuko, ikitwa idonido, ikitwa akazi kose abasore b'intare za Sarambwe baba bari gukomeza bagenda bakora mu bice bigiye bitandukanye. Munyemerere rero mbabwire ko n'umuntu uyu mutwa M23 ngo wazindutse wakira amakuru k'abasirikare barwana ku ruhande rwa leta Kinshasa, by'umwihariko itsinda rigari rya IBU riri buzinduka rigaba ibitero mu bice bya hano muri Masisi bakoresheje imbunda ziremereye. Ariko kandi ngo abasirikare ba IBU kugira ngo bakoreshe izi mbunda ziremereye bikaba byabasabaga ko bagomba gukora urugendo rw'ibirometero bigera kuri 16 bava aho bari muri Warekare binjira mu gice M23 ikontorora. Umutwe wa M23 rero mu by'ukuri niwe ugeze ngo wifuza kuba wakataka n'amasasu aremereye iyi force ya IBU, kubera ko ngo icyo bashakaga gikomeye cyane, bashakaga no gufata ibyo bikoresho batari babirasa ubwabo. Icyabaye murakizi, General Sultan Makenga yagize gutya ategura itsinda ry'aba special force bakomeye. Aba basirikare bakomeye b'intarumikwa ba M23 bakoze rero operation ikomeye cyane hano muri Masisi, batega ambushi idasanzwe abasirikare ba IBU. Felix Antoine Tshisekedi yarafitiyemo cyase mu by'ukuri yarafite ikizere kabangaba bashobora kugira icyo bakora. Iyi ambushi nta kindi cyakozwe, abasore mu by'ukuri barebare banyweye amata babakubitaga za Sokoto,
babakubitaga za mayishigeri, mwabana umwe za jakutsuki za tsuki, akameme bamenaguye, amaha baratobora na za banete n'imikandara aribyo byakoraga ahangaha muri ino ambushi. Birangira M23 ihafashe imbunda ziremereye harimo SPG9. Izi mbunda za SPG9 zirasakure za 82. Amoko ahangaha bambwiye y'imbunda zirupinga. Mu by'ukuri reka nze nawe nyakugezeho wumve. Reka nze nyakugezeho. Abantu bamarambwira ngo za mota zifite amoko menshi. Imbunda za mota zifite amoko menshi. Ariko ndakubwiza ukuri paying. Nukuvuga ngo icyambere hari harimo imbunda nyinshi zigiye zitandukanye. Harimo ndabona biri gusimbuka kandi babimpaye ahangaha, ariko n'ubundi ntabwo ndi bucikirize inkuru. Amakuru avuga ko ngo izi mbunda zo mu bwoko bwa mota zirupinga, abantu muzi igisirikare ko munanyibutse, kuko ahangaha mota zirimo amoko menshi. Hari amazina ya mota bari bamaye, ariko ndabona ntari guhita nyafatisha ahangaha. Ikindi ngo bafashe imbunda ya SPG9. Iyi ni imbunda irasa ubundi ibifaru, ubwo bivuze ngo bari bujye bayeminga bakarasa. Amakuru yemeze neza ko ngo rero ku ruhande rwa leta ya Kinshasa bari bafite amakuru ko M23 yamaze mu by'ukuri kwa divasinga yageza imbere ibifaru. Bityo ngo aba ba special force ba Felix Antoine Tshisekedi bakaba bari kwataka kugira ngo mu by'ukuri baze barase zimwe mu modoka ndetse n'ibikoresho bihambaye M23 yari yamaze kwinjiza ahangaha muri Walikale. Babakase ku rwego rwo hejuru. Indi operasiyo ni operasiyo ikomeye cyane y'abasirikare nanone cyangwa se itsinda rya M23 aryerekeje mu bice bya Rubero. Aha amakuru yavuga ko ngo bamwe mu basirikare barwana ku ruhande rwa leta Kinshasa bari biteguye kuza gutanga umusada muri hano muri Masisi. M23 nabwo yongeye kubakora mukwaha ibakubitira ahareba Inzega, kuko M23 uyu munsi ngo barwanishaga ambushi gusa. Niyo mpamvu nababwiye natangiye mbabwira ngo uyu munsi yari imirwano ya bucece. Ninza nkubwira ngo uyu munsi yari imirwano ya bucece, ujye umenya icyo ndi kukubwira, kuko ambushi kugeza amagingo yazimeze nabi k'uyu munsi. Ariko kandi ku rundi ruhande AFC M23 yo yamaze kuba yemeza ko ishobora gutangaza kwitangaza nka leta yigenga, ndetse kugeza amagingo ibintu byamaze kuba bihindura isura. Amakuru kugeza amagingo ari kongeraho leta yigenga yo ishobora guhita itangira. Abantu turi kumwe, ndagira ngo ahangaha tujye tugendana ubashe gusobanukirwa kubera iki ibi ngibi bitangajwe mu gihe Tshisekedi ari kugira gutya nawe ashaka iki, ari gushaka guhindura itegeko nshinga. Kubera iki leta zunze ubumwe za Amerika zafate ibihano uyu mukoroneri, kubera iki we bahise bamufatira ibihano aka kanya, kubera iki babihuje n'ibya FDLR, ndetse barangiza bakaboneraho gutanga message basaba Felix Antoine Tshisekedi kurekura. Akavuga bakamubwira ati senya FDLR. Hanyuma reka gato cyane ubanze wumve Colonel Nanga we yatangaje iki, yavuze iki. Unaona tuko hapa tuone hiyo masharti zote, na iprofite hiyo kupana felicitation kwa secretariat permanent wetu wa chama, mais surtout kwa guvernora wetu wa Nord Kivu, na kazi ile liko wanafanya saa hii. Tunawaomba kila mtu atie mkono. Nyiragongo itajengwa na nani? Nyiragongo itajengwa na nani? Sisi wenyewe. Sasa Nord Kivu itajengwa na nani? Sisi wenyewe. Na Kongo itajengwa na nani? Sisi wenyewe. Ndio maana tunasema vita inaisha
na kisi M23 inafika saa hii hapa, hakuna kurudi nyuma. Na unaona tuko hapa abantu mwabyumvishe, abantu mwumvishe neza ati hakuna kurudi nyuma. Reka mukumve neza, wenda mushobora kuba mutakumvira. Inafika saa hii hapa, hakuna kurudi nyuma. Vita inaisha na kisi M23 inafika saa hii hapa, hakuna kurudi nyuma. Ngira ngo mwabyumvishe. Uwo ni Colonel Nanga wari uri kubwira abaturage ati intambara irarangiye, ati ikindi AFC M23 iri hano aka kanya, ati hakuna kurudi nyuma, ati ntabwo dushobora cyangwa se ntabwo ishobora gusubira inyuma, ntibibaho. Ubu tuvugana M23 yamaze kuba yibikaho imbunda nyinshi za mota, harimo mota 70 mm morotse, H1 mota, amaroketi ahambaye araswa ku rwego rwo hejuru za BM21. Byose ibyo ni bikoresho M23 yamaze kuba igaragaza yibitseho. Ubu tuvugana ibintu byamaze kuba bihindura isura, urugamba nibwo rwamaze kuba rukomera. Intambara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje gufata indi ntera muri diplomasi mpuzamahanga. Bamwe mu bayobozi bakomeye rero barimo baragenda bafatirwa ibihano kubera Felix Antoine Tshisekedi muri AFC M23. Igihari kandi kinakomeye cyane, ntabwo ngo ibingibi bishoboka bashobora kubyihanganira. Colonel Nanga we ubwe arabyivugira ati akuna kurudi nyuma. Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero binyuze mu ishami ryayo rishinzwe imari, USA Department of the Treasury, kwa kabiri yabatangaje ibihano bishya byafatiwe abayobozi babiri bakomeye barimo umwe mu hano muri Alliance Fleuve Congo M23 ndetse no muri FDLR. Kuki babihuje? Kuki bashatse kubijyana gutya? Leta Kinshasa yakomeje kugaragaza ko idashaka gukuraho FDLR cyangwa se kureka gukorana na FDLR, bityo barasanga bari kwibwira ati muhame mwumve, barasanga bari kwibwira ati turabakubita ku rwego rwo hejuru kugeza mu by'ukuri ibintu biri burangire. Amakuru kuvuga ko ubundi ku ruhande rwa Leta Kinshasa nabo ubwo ngo amaguru aratandaraje. Kubera iki? Ntabwo bari kwizera Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko idashobora guhita ibajyana mu rwabayanga. Ku ruhande ariko nanone rwa AFC M23 nabwo barimo baragaragaza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika itari yo kwizerwa. Hanyuma urumva ikibazo kiri mu biki? Tshisekedi arashaka guhindura itegeko nshinga. Abantu batangiye gukora imyigaragambyo, ntago bakeneye ko itegeko nshinga rihinduka. Urambwira ngo igiye gukurikiraho ntago uri kucyumva. Amakuru avuga ko rero yitwa Amerika yahanye uwitwa John Amani Nzenze, n'umuyobozi rero mu by'ukuri w'ingenzi muri AFC M23. Bakorana bya hafi na Jeunesse Sultani Makenga, asanzwe kandi ari umugaba mukuru w'uyu mutwe. Amakuru akavuga ko ngo ibingibi byarakaje AFC M23 bijyanye n'ibi bihano. Nago nshaka kubigaruka kuko twakomeje kugenda tubivugaho. Ubu tuvugana imyigaragambyo yamaze gutegurwa. Amakuru aremeza ko iyi myigaragambyo nta kindi igamije kugira gute, igamije kugaragariza Amerika ko ibintu ahangaha bari gukina nabyo bitoroshye. Ibintu bari gukina nabyo ahangaha ntago byoroshye. Andi makuru akomeye cyane rero ngira ngo mu by'ukuri duhita twerekezaho, ndashaka kubabwira ko abayibo bamaze gusesekara hehe. Abayibo bamaze gusesekara Bibogobogo. Wakibaza ngo ikigiye kuba ahangaha ni iki? Ikigiye kuba ahangaha ni iki? Intambara Bibogobogo ikomeye cyane niyo igiye kurota. Mwabana mwe kuva izibu nakomeje kugenda mbabwira ngo izibu ziri kwerekeza mu Burundi nta kindi zigamije, bagiye kugira gute, bagiye kwinjira mu rugamba. Tayari ubu tuvugana Special Force Hibu ya FARDC yamaze kugira Bibogobogo. Abasirikare batwirwaneho nabo baricaye barategereje, bavuga ati uko byagenda kose ambushi zacu muraza kuzigwamo, imitego twagiye dutega muraza kuyigwamo. Nukuvuga ngo Ibu nazo ngo zaje ziyemeje ko zigomba guhangana, ko zigiye kurwana. Umuriro ugiye kwaka, ibintu bigiye guhindura isura. Situation ntabwo iri buze kuba nzima nkurikije amakuru ndi kwakira ahangaha.
wakibaza ngo biraza kurangira gute? Amakuru aremeza ko special forces za IBU zaturutse mu gihugu cy'u Burundi uko zagezeyo zose zinjira muri Kivu y'Amajyepfo, kandi hagamijwe kuba hari bukorwe imirwano ikomeye cyane hagati y'abasirikare ba M23 na leta ya Kinshasa. Wakibaza ngo bimeze bite? Wakibaza ngo bimeze bite? Ku ruhande rwa leta ya Kinshasa bivuga ko ngo aba ba special forces ba IBU baje guhangana n'ikibazo cya twirwaneho ndetse na M23 ndetse ngo no guha umusada abasirikare b'u Burundi. Ku rundi ruhande ariko kandi nanone twirwaneho nayo yamaze kuba igaragaza ibikoresho by'ikoranabuhanga bihambaye, yatangiye kugenda yinjiza ndetse yatangiye gukora ubutasi ikoresheje drone. Amakuru aremeza ko yatangiye gukora ubutasi ikoresheje drone. Kugeza amagingo ya hagiye kuba ikintu cyitwa kurasana. Inka zigera kuri 28 zararashwe z'abanyamurenge, ziraswa n'ibitero bya drone. Ibi ngo ni ibintu twirwaneho idashobora kwihanganira. Mbese barasa nkaho baje kwitereka ku isahane ikenewe, barasa nkaho baje kwitereka ku isahane. Mu by'ukuri twirwaneho barasa nkaho baje bo yaba yaramaze kubitegura neza, yaramaze kubitegura neza. Ikigiye kuba nagahomamunwa kugeza amagingo aya. Hanyuma ndagira ngo mu by'ukuri munyemerere ncumbikishiza ngano muri nkomeze nshake andi makuru. Bari kumbwira ko ibintu byakomeje gukomera, nze kugaruka mu kanya bagezaho izindi update. Uyu munsi muraza kwihangana, amakuru ndagenda nyabahereza mu bipengeri kugira ngo mu by'ukuri mugende musobanukirwa buri kimwe cyose. Ciao ciao. Ubu noneho igisubizo cyabonetse, si ngombwa kurembera mu rugo kuko wasirasiye imihanda yose wivuza ariko bikanga. Ikigo Kunda Ubuzima Healthcare ni ikigo gitanga ubuvuzi bwizewe bukometanyije n'ubuvuzi gakondo bw'Abashinwa, tradition Chinese medicine, hamwe n'imiti ikomoka ku bimera yizewe ku rwego mpuzamahanga na FDI ndetse na GMP. Kunda Ubuzima Healthcare atugane tugufashe ku ndwara zitandukanye harimo umwijima, impyiko, rubagimpande, diabete, umutwe udakira, kubura ubushake mu gihe cyo gutera akabariro, prostate, umugongo, imiti n'izindi ndwara zigiye zitandukanye. Dukorera mu mujyi wa Kigali i Nyarugenge, unyuze mu muhanda werekeza kuri Hotel Okapi. Neza turegeranye, uzahabwirwa n'ibyapa bigaragara byanditseho Kunda Ubuzima Healthcare. Ushobora kuduhamagara kandi kuri nimero ya telefone ngendanwa 078 56 86 68 Ushobora kandi kuduhamagara kuri 0782 86 55 15. Kunda Ubuzima Healthcare, ubuzima bwanyu inshingano zacu.